noneho umutipe n'inshuti yamubwiye ati ariko ujya kubona n'uriya mukobwa utamusomye kweri wumva nta kibazo ufite ariko uzi koko ari byo nabitekerezaho njya kumusura uretse se njya kumusura bisanzwe kuko nyine nagera nkamusura ari fiyanse wanjye nkagenda ku buriri bwe tukaganiriraho nta kibazo umutipe yamubwiye ati umusome umunsi wirwawe harahari Nyiratashye ndavuga mana nzaturira he kuko wa mana we naravuga ati noneho nambwira kuri telefone ngo turabigenza turaturira he ko yansomye kuva narasoza kwiga haje abasore ni nk'icumi cya makumyabiri ni benshi biba byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mugurikira Host TV Show amahoro y'Imana kuri mwese mbaye ikaze mu kiganiro cyacu nitwa Rose Nishimwe nkuko bisanzwe tuba turi kumwe n'umuntu tuba turi buganire mu kiganiro cyacu n'uyu munsi rero turi kumwe n'umumama mwiza cyane tujye kuganira ku bintu byiza cyane turi buze kuza kumva mu kanya eme tugwaye ikaze urakoze cyane umeze neza meze neza urakomeye ndakomeye ndashimye Imana yes ashimwe amen ahimbaye kwa gutsetsa ahimbaye nuko ari ndamukanye unyumvanye bushya uya njye nyikoresha yes ahimbazwe ni ukuri ahimbazwe kandi ko kubyanya amen tugwaye ikaze rero kuri Host TV Show murakoze cyane ku muntu ukonye ku show ya mbere wamwibwira gute nitwa Aime Tuyishime ndo umubyeyi mfite abana batatu ariko nakaba mfite abana bane nuko mfite umwe wapfuye njyaye impanga inshuro ebyiri hanyuma ikindi nababwiye ndi umubyeyi ntuye ikinyinya mfite umugabo mba nta kindi mu buzima busanzwe hano none kwa muhombye ariko nta kibazo ariko azaza tuzabipanga mu buzima busanzwe mbona ku kigo cy'amashuri ndi comptable wa Peace and Hope Academy yego ikigo kiri kinini yego murakoze turakwishimiye cyane murakoze cyane twishimiye cyane kukwakira mu kiganiro cyacu kandi tuzi neza yuko n'abadukurikiye muri aka kanya nabo bari buze kuza kuguha ikaze kandi bari buze no kuza kuryoherwa n'ibyo tugiye kuganiraho nk'uko hari nibaza ko n'abantu batangiye kugenda babibona birimo biragenda bicaho insanganyamatsiko turi buze kuza kuganiraho wenda turi buze kuza kwinjira mu bintu bimeze nk'ari ubuhamya bwo guhitamo umuntu mukwiriye kubana ariko wenda ndibaza twabijyana nko muri uyu mujyo twibaza ngo ni gute nyine umuntu abasha guhitamo uwo bazarushingana mu gihe nyine ufite abantu benshi cyane bagutereta ubibonye ute ubimenye ute ubwirwa n'iki reka wenda njyewe nihereho kuko mbifite experience njyewe byambayeho njyewe ubundi ni byiza cyane kuvuga ibintu byabaye ku buntu njyewe nakuze nakuriye mu bantu basenga ubusanzwe nsengera muri ADEPR noneho nse nkurira ahantu abantu basenga baba bahanuzi cyane hanyuma nkura muri iyo nkura gutyo yego hanyuma nza kugira igihe nkajya nsenga Imana ikambwira ati nzagukorera ubukwe mwana wanjye nzaguha urugo ariko nkibaza ni nzaza mu rugo bigenze bite nza kugira abahungu benshi bagenda banya ku rukundo mbese ko ntabwo nari mubi ntabwo uri mubi n'uburi mwiza hanyuma rero umuntu unyatse urukundo nkabanza nkavuga se mana uyu muntu ubu mwemerere nasenga Imana ikampakana rero abantu basenga bo barabizi njyewe ubwanjye kandi nyibwire kambwe naba ndyamye kansa nkasa wenda tuvuge niba ari umusore interese nkajya kubona nkabona anyambitse ibikweto bitankwiye runaka ko mbonye anyambika ibikweto bitankwiye nkabirota mu nzozi cyangwa se najya kubona nkabona wa anyambitse impeta ariko impeta idahuye n'urutoki rwanjye nkavuga ni se uyu muntu ariko nyine hamwe no gusenga bikagenda njya kubona nkabona turashwanye birijyanye mana ubwo umwe akavaho undi akazaho noneho ngeze ndavuga ati romana umuntu uzantereta ntabwo nzongera kuza gusenga ngo nkubaze ngo mbese uriya musore ni uwanjye buriya abakobwa bo muri ADEPR cyane cyane se abakobwa b'abanyamasengesho bakunda kubigira kandi ni na byiza kuko bituma ushaka
uyu ushatse umuntu uziko imana yamukunze yamukwemereye ugira urugo rwiza ngeze aho ndavuganira imana rero ibintu byo kuza nkubaza ngo uyu ni we ngo uyu si we ngiye kubireka uko ni uyu si we ngewe nakuze n'imfura mu rugo narangije secondaire nkiri muto sinahita njya kuri kaminuza kuko nari imfura nkeneye gushaka amafaranga nibura ngo warumuna wanjye mfashe mama ko ni mama ko dufite ndavuga nti rero reka nkore amafaranga iyo urangije kwiga rero ntuhita ushaka umugabo akenshi bahita bavuga bati siko atari gushaka none mama nawe akajya avuga ati ese mwana ko nukumva nshaka ko umpumukwe yego nabo banakira kuri pressure koko kwa mugani mama bajya kumva nk'umukobwa wenda n'inshuti yanjye agiye gukora mariage agahita ambaza atya uramukobwa kandi murangana kandi warabukoze kandi cyangwa se runaka musiko kanaka yabyaye uriya mwana simwiganye mama ramwe mukiye ugashatse kumbwira iki yabaga afite aka message ashatse kukubwira ubwo nyine akubwira gutyo ariko bafite ikintu ashaka kukubwira noneho nge ndavuga ni romana kubera ko nkunda kukubaza ukampakanira ni ukuri pe yarampakaniraga umusore uzaza sinzongera kubisengera nzamwemerera ntakubajije nifatira icyo cyemezo ariko burya imana nta hantu wayihungira iyi si nta hantu wahungira imana ndangije umusore azaranireta ari amaze iminsi anireta ariko naramwangiye nuko namfashe icyo cyemezo nita mvuga ati nareka mwemere ntabwo ndi bibigo mbaza ngo ndasenga ngo ndajya ngo kubwira imana ngo ubusubi niwe ndavuga ati oke reka mwemere baraza byari mu mpera z'ukwa mu ntangiriro z'ukwa kabiri mu kwezi nitegereza ukwezi ni gushira nzaguha igisubizo ukwezi gushize ndavuga ati sawa twose dukundane aranezerwa aratakarwa arishima noneho ubwo ahita agenda abwira uwabatira runaka yanyemeye ati meya yanyemeye bati nibyo ati rero ntubura ubwenge uriya mukobwa nutaba amaso aragucika ngiye umubwire muhite mukora sivile bazi mariage muzayipanga mu myaka ibiri ariko umwaka wakoze sivile buriya satani ashobora kukunyaga ashobora kukuriganya urumva umusore yese arambwira ati ubwo namwemereye mu kwa kabiri mu mpera dukundana mu kwa gatatu abarwa ahita ambwira ati mu kwa kane tugiye kwandikisha sivile naza mbikubise mama ndavuga nti mama uzi ko kanaka ambwira ngo nyine ndabimubwira ko mama yishakira umukwe ati mubyara atahubwo muri kubipanga ryari nyine mama barashyushye uwo musore baba barashyushye ubwo ni ukugira ngo nyine mfatirane nta kibazo ubukwe buzabe nyuma ariko yiza ngo aramfite kuko kankubwire rero nari nkijijwe wenda ntabeshya ntanabeshya imana ariko icyo gihe kuko nari nabwiye imana numvaga ndambirushye mvuga ati mana umuntu wese twikundanye urabyanga umuntu wese urabyanga urabona nzahera iwacu kandi ntabwo nari nkuzi hanyuma umusore ndamwemereye nta kibazo tuzakore sivile hari umumama w'inshuti yanjye wari utuye Nyamirambo ndamubwira nti rero mufitiye inkuru mufitiye sitori ubu mfite nyine numva mufitiye inkuru ko ngiye gukora mfite ubukwe ndamubwira nti nzaza mbikubwire neza ati sawa ubwo imana ni ukuri pe nayo nta kurota nta ki ntikareka yaranyihoreye nanabahanuzi nyine iranyihorera gusa nigeze kurota ari uwo musore turi kurwana ngashaka kumfata ku ngufu ngo turarwana turarwana nari mvuye ku kazi kwa kundi uva ku kazi ukirambika ku buriri unaniweho mera nk'usinzire mba n'ibirozi ndavuga se kuki umuhungu turi kurwanira ashaka kumfata ku ngufu byagenze bite ndavuga ati wenda ni ibyo ndose sinabiha agaciro ni inzozi umutipe ngo uwo mama nawe ati ndaza kukureba ni Nyamirambo ndatega arambwira ati uragenda uviramo aha n'aha nze nkufate ndangije ndagenda nyine ngezeyo mbona ntiyambwira ko iwe hari abantu bari gusenga kumbi we yabikubwiye ni uko imana wakada ntabyo kuko nanjye ntabwo twe duherukanye we iwe hahoraga abantu basenga njye numva ngiye kumwihera inkuru gusa inkuru yanjye atanayizi gusa nyine atazi n'ibyo niyo biva niyo bigana kuko numvaga ko ngiye kumusura nyine naranze no kubimubwira kuri telefone ngiye nsanga abantu bari gusenga ndavuga ati ngiye ntabwo naje gusenga mana ngiye muri gahunda zanjye sinaje gusenga urabizi ko ntabwo gahunda bikirika
nagira nicara nkano munguni kuko urumva nge nawe ngiye gusenga akira nkara munguni ndabareka nyiremera nkaho bitandeye kamubwire ro niki nashaka kuzabirwa mu mateka yanjye abana mare kumeje barasenga nagira kumeza nibera nyine ubumva nari mfite ubwibone ntago gahunda mfite gusenga mbese nta gahunda mfite hatagira n'umuntu unyobera havuyemo hari abantu nimba ari bane nagezeho nka saa 5 gutyo bara abantu bane umukobwa umwe arahaguruka ari guhanura araza arankubita araza aragukubita arankubita ntago sinzi yarankubise yarankubise imyenda ijipo nari nambaye papa we ntabwo nzishobora kuzabyibagirwa abantu bakunda kubazi ukuntu imana ivuga wenda bahita babyumva vuba umukobwa yaje afite ifuhe ry'imana niko navuga arankubita turasheze arankubita avaho undi mu mama nawe ufata arankubita mbese aha natashya hose no imana irambwira ngo wowe wancikirahe ngowe wancikirahe wowe wabonye arambwira ngo wabonye umuntu umunga ngewe nta ijisho ryanjye rirakureba abantu bose imana iransabera ariko ari abo bantu barimo barabikubwira sibanzi mu by'ukuri urumva ngewe naje nca nta nubwo twatwibiranye ngo babazi ko ndi umukobwa mikareka uwo mama sinamuganije ngo mbwira nti gahunda zanjye nizi imana irambwira ngo ugende ukore ubwe sindi kumwe nawe suzantumiremo sinzabutaha iragenda iranyihakana irambwira ngo sinari nzi ko ari wowe wakora ibyo buriya ari ukuntu imana tubana abantu bafite ukuntu baba babana n'imana ku buryo ushobora gukora ikintu imana bikayibabaza irambwira ngo nuba ku rugo suzantumire ngo nduzemo mbese iragenda iranyitakana byahereye ubwo byari nko ma saa 5 uwo mukobwa yarankubise havaho mama akurikiraho mbese bagenda burese navuyeho nka saa 10 ntazi ngo watangiye yatangiriye aha numva nacangamukiwe yewe mana njye we imana yarambwira ngo uriya siwe mugabo nakubwiye ko we imana yarambwiye ati wowe umugabo wawe nta muntu nzagutumaho ni ibintu nzabikwibwira kandi nawe uzahita ubibona uzabyibonera niko yari yaranyibwiriye ubwayo ariko nyine uko nari nabwiye ngo mana ibintu byo guhora mbuza ndabirambiwe bikomeza kujya umubona bakoze umuhungu watangiye kumukundaho gato ubu bise byaha kandi iyo uragize segonderi akenshi buriya abakobwa baranyuze segonderi bahura n'abasore baba ari benshi kumva ushaka gukunda rero buriya gukizwa ntabwo uba wifite uburenganzira nyine imana ibikuyobora ariko navuga ubwo naratashye ntameze nk'umuntu utari gutekereza neza mbwira nigeze muri mama ati se wabaye iki mbwira mama nti mama si ko byabonye imana yabihakanye ngo aha sinakubujije ibintu by'ubuhanuzi ibintu uhoramo uzahora muri ibyo amaherezo yabihakanye ite ahubwo warasaze ufite ubukwe ejo bundi none ngo uri kubihakana kandi mama bawe umwadeperi nawe ntabwo ari umwadeperi ewe ntabwo ari w'ibyo ni umukatolike oya sengera muri nanda anasengera ibintu nyine ntabwo yabyumvaga ibintu byawe ngo imana ubundi wewe uzanata n'umutwe uzajya uhora mu mana yabyanze ubundi imana imana irihe imana ikubwira ikubyo ibikubwirira hehe mu buzima ntabwo nzabyibagirwa ubwo byari nagiye ariko gatandatu byari ku wa mbere nagiyeyo umutipe dufite gahunda yo kujya kwipimisha sida kuko ntabwo mukora mariyaje mutangiye kwipimisha twari kujya kwipimisha uwa kabiri njyayo mvayo ku wa mbere imana se yabihakanye kandi ejo tuzajya kwipimisha yesu we mama ati ubundi uzahora uvuga ngo imana yabyanze yumva ni ibintu binkomereye yego ikigerageza ariko rero yumva birancanze noneho buracya mu mutipe ati tugende ni sawa mugomba kujya kwipimisha turagiye hariya ku wa kamuhozi Nyarutarama twese twumva tumeze neza nta kibazo turataha nshisha hanangurira akantu urumva yahise noneho anezerwa bitabaho noneho mu gihe turi kunywa akantu nyine yangu ari kungurira nkumva afite purani z'ubukwe nyine ari yashyushye inkono zawe ibintu byinshi ndapfuye
ubwo byari cyo kwa mbere navuye aho ngaho kwa kabiri kuwa gatatu umuntu arampamagara ni arambwira se uri ndavuga ati ndi mu rugo oya harano cyo gene nagiye arambwira ati uze kuza ndebe ndagushaka ni se uranshakira iki ninze wahitaza n'umumama ataza kundeba sinarinje kukureba ni se wunje kundebera iki mva ngo narose unarose urabona tuno dutara twakira twacanaga tudutodo abantu bacanaga dufite ndatuzi urutambi none iyo habaga nta rupetero ririmo hazaga imyotsi nyine kubona ni ibintu bezo kuntu arambwira ati nagiye kubona bona ubuntu bw'ubutara bwinshi bwo nibwo butara buri imbere yawe bwinshi kandi buri kwaka bufite imyotsi noneho ngo ngiye kubona mbona ngo ufashe agatara kamwe noneho ngo ijwi rirambwira ngo gena umubwire ngo kari agatara agiye gufata kazamwicisha imyotsi yego bikira mari ati mubwira agende kari agatara agiye gufata kajya kumwicisha kazamwicisha imyotsi kandi noneho arambwira ngo nabonye ngo ngiye kubona mbona itara riri kwaka neza ujya n'umubwire ngo dore iriya tara nibyo nari namuteguriye none agiye gufata agatara ntateguye araza numva n'umumama ntagamza amakuru yanjye nta mbese ntago yarabizi araza arabingambwa ati nanjye ntabwo nzi icyo bivuze ariko numvishe ko ngomba kuza kugira gute kubikubwira ndavuga ati ndapfuye ibintu si kugenda bihurirana nkamubwira naravuze ati kuko mana kuko mbigenze mfata igihe cyanjye cyo gusenga ntabwo ateka nsenge narasenze njya hano ku musozi nzamuka umusozi umuntu araza arambwira ati kamubwire n'ukuri pe nubwo ari abahanuzi badutuburira hari imana ikivuga kandi ikakubwira neza ibintu byawe ikabigusobanurira neza ibintu bigucanze imana ikabigusobanurira imana navuye imbwira ko imbwira gahunda zose ukuntu waba babipanze irambwira ati ntago ari we irampakanira pe ariko uwo muhanuzi akubwira kamubwire n'ukuri imana irazi ikagusobanurira ibintu byose iransobanurira neza ariko nuko nafashe igihe cyanjye nkasenga buracyari dimanshi njyana nagiye ku musozi kwa gatandatu buracya yari umuhungu uba muri korari nanjye mba muri korari twabaga muri korari zitandukanye yego bambi njye nagize ngo ari n'umuntu wo hanze umuhungu uhanura yaranahanuraga turashize ndavuga ati kuko ubwo naje mbibwiye mu rugo nawe mfite murumuna wanjye w'umunyabwoba tuzabigenza gute reba ukuntu aho byari bigeze turabigenza gute mama ati turabikora gute mbese abantu muri twese tumera nk'abantu bahungabanye namuhamagara namuganiriza kuza nkubwire nyine nk'umuntu ufite jeri yaraza aza mu rugo kunsura nyine unambwira ati uze kuza ndagushaka aza isa neza yite parufe ahumura nyine aje kureba fiyanse we ngakara aje aho ni mu nzu ndebana na mama mu cyumba turabigenza gute ndavuga ati arangije ndagenda mwakira neza turaganira ariko ni ukuri ko imana njya mbara hano mirambo mubwira ko utari mu mugabo gusa uri kubwira kumukatira uzi gukatira umuntu noneho muri kumwe ahubwo basi wakajya umwikuraho gake gake akagenda ashiduka ariko ubundi nibyo byiza kuba nibyo byiza oya ariko njye bitewe n'uko turi muri mudu nyine ubona afite vurime y'ubukwe yari kuzana amafaranga ye akanywa tutazabana nkaza ukuntu yari afite volume ntabwo yari afite umuvuduko mwinshi amabwiriza ubwo namwambaye nubwo ubona turi muri ibi bintu ni uko imana yari ihakanye ni uko yari muri salle wacu yari kunkubita niwe nahise mbona kamere ye mbona umuntu warahindutse mbona arabarantutse ambwiye nabi si uyu muntu yageraga bino bintu burya nahise mvuga se uyu muntu agira aya magambo ambwira nyine arambwira ibintu byinshi nta nubwo avuga ati wenda uyu muntu dufitanye na gahunda urumva sinari nakundanye nawe igihe kirekire kwari ukwezi kumwe kandi noneho bitewe kuko yarakomeje kumpatiriza cyane ngeze aho mera nk'umugire nk'imwe niko navuga mwemerera ariko nawe utaraba twaba turi nk'umuntu njyana muremba mbese koko uriya muntu tugiye kuzabana nkumva ntabwo rimwe mu byifuzo byanjye uko asa n'uko rukuye nkumva ariko kuko narabimwemereza nzabigenza ibintu nzabyivanamo gusa nyine imana nayo yangiriye neza gusa nari namaje ko nta kundi kuntu byagendamo n'imiryango byabishyushyemo ndabigenza nabyanga imana rero ibinangiriye neza
nyeretse nyine karakteri mbi abaratashye iwa batabamamagara ngo nibe cyumukozo umwana wacu kwaje yarakaye mbere icyo mvuga yego buracya byabaye inkuru nabaye umustari buriye bibi inkuru bigeza baravuga bati rero uriya mukobwa aratwite ya uriya mukobwa niwe byabubwa ati bamuteye inda niyo mpamvu yazanye yajambe abeshya ngo ni imana yavuze uriya bamuteye inda agize isoni bara agenda mbese kwa kuno rose mu nzazi turi kurwana mbese twararwanye koko mwararwanye mu rwanisha yego ibi bintu bikomeye akajya panga n'abantu ati uriya mukobwa nzamufata bakajya bapanga bati bazamengera ntashye banyore bajyane bakabinoza nasenga Imana ikambwira ngo nuko ugeza saa 12 ukigenda kuko gahunda iriho niyi uzi ibintu gusa nyine ngira umugisha bigenda bishira bigenda bishira ariko nyine n'ubundi ntabwo byashize neza kuko narinze nshaka yego umuhungu akimpamagara nuko nyine umugabo tubanatabizi yarampamagaye yigeze kumpamagara ari yumva ko nzerekanwa naramusomye yumva kuzerekana nango yari yakiyakiriye ko tutazabana ahubwo ndetse yaragukundaga ashobora kubera gukundaga ubyo ari bimumazemo igihe kuko nari namuhakaniye mbere yuko mfata ibyemezo bimeze gutyo noneho akageza mu rugo akaza niba yumvise ngo narwaye imbuto akikorera ibiki yampaye inka akazana aho mu rugo ushinzwe ku rukundo rwaraje noneho muri umunanjye akavuga ati mujye bazana twirire ati umugabo rero bigezeho nyumva nyine umugiriye nk'impuhwe ko ibintu bye yibaza naha ukunda umuntu kubera wendi bikorwa byiza bikorera ariko atari urukundo rw'umwana ariko njye naba ni nkamureba mu byasi koko nkumva nyine si icyifuzo kiri hari umukuntu umuntu uba wumva uri kuri umuntu ushaka ni kuri Imana yasenga ikambwira ngo nzaguha ibintu ushaka nzaguha ntabwo nzagusondeka ibaza Imana ivuga ntabwo nzagusondeka ntabwo yagusondetse se koko nsondeka yaritonde Imana ibeshya nukuri Imana yarambwira ngo umwana wanjye nukuri ntabwo nzigera musondeka yarambwira ariko kubera icyo uba ushaka kubisondeka ubu ni ko ngufata urakuzi cyangwa wowe wihitiragamo nawe ko nkuko icyo uba ushaka kubisondeka Imana yarambwira ijana mwumva ipimye nk'ibiri ijana hakose koko Imana ubu usore nka buriya akwemewe n'ukuri noneho numva mbese ngize nk'ibiro navuga ati oke ubu rero mana nzajya mpitamo ndebe ibintu bizima umuriya mugabo tubana yari umucuti we yakoze igitaramo agiye kuronshinga alubumu arambwira tuzaza umfashe turirimbe kuririmba nyine wakundi ufasha abantu bari kuririmba noneho njya kumufasha muri gihe turi mu marepetisiyo n'ibiki umutipe nkajya mbonara nkabona ni umusore mwiza nkavuga ati kuko uyu musore nyatsi urukundo mpana nahita mbyemera n'utubanza uri kuvuga umugabo wawe utubanza nkavuga ati kuko icyo gihe yigaga kuri kaminuza ati nyatsi urukundo nkavuga ati nk'uyu mwana njya nyatsi nk'urukundo gato narabona akariga nubwo ati ngo iminsi ibiri nahita avuga ati yego twagiye bitewe n'uko namubonaga n'uko n'ibyifuzo byanjye nkavuga ati nk'uyu nguyu nkabona agasa neza nkabona ameze neza mbese oke ntangije nyine ubwo umusore ngira urugamba rurakomera birakomera cyane kandi nyuma yajya ntahaza abandi hajya ntahaza abandi ariko nageze aho nshira bugufi imana ndavuga ati imana noneho ibi byo noneho urankosoye ntabwo nzongera kujya niyobora ngo bibaho ngaho noneho umugabo wanjye twaravuga kumva ko twari turi mu marepetisiyo tukajya tuganira umeze ute ariko nta by'urukundo bihari ariko njye nkumva muri njye ngo ati mwana uyu musore mwana njye we aramutse agivuze ikintu noneho ngo umucuti we wundi akajya agenda akamubwira ati njye we namukunda uwo mugabo mwanya akamubwira ko ubu niba yakwemera ariko bwira mushuti we nzagerageza abahungu baraje arambwira ati ambwira urukundo arambwira rero nari narabwiye imana mu buzima ko ntazakunda umusore urenze umwe
kuko narabwa ati nimfata icyemezo nkabwira umuntu ko nkamwemerera yego nta wundi musore nze nyina azaba ari uwo nibyanga bizanga inkomeza inzira ariko ari umusore umwe ntagiye kubatendekanya ntagiye kuko yee numvaga nta mutamu kubwira umusore umwe ngo ndagukunda ugahindukira niba ndagukunda abantu baranakomera ari abantu babikora nukuri ku imana ahantu hari serious wari serious yari umukobwa nze yabikoraga nkabwo se manage ingabo abantu gute kandi bose akabashobora yego bambi ntaho hakanira manage gute telefone yawe gute ubaha amasaha yo kuvugisha gute ubaha igihe cyo kubona ashaka banyera amafaranga bajya bampa amafaranga urumva nyine afite we bindi bindagambireye ngewe rero kuko nari nkirijwe kandi numva nshaka gukizwa neza naravuze sinza kuno muhungu urenzo uwo musore ufite araza ngira urukundo nukuri pe namwe ntago mukunda ntago ndamuhakanira sino kuba ngo nasenze ngo ibiki ntago namukunze ambwira turuzaza wowe nyemerera bizaza namwe rwose wikwiri guhatiriza byanze nta rukundo uri kuzamo akahita agenda akagisha umugabo wanjye inama ati yanze yanyanze ariko ubu sinakubwiraga ko atagukunda uri kurwana n'iki urashya warurishye arangije abaho ngaho akomeza arahateza namuganira rero kanguha amezi atanu nashira rukundo rutaraza nzaguhakanira reka tugerageze mu mezi atanu ruzaba rwaje hashize ukwezi kumwe ndavugana n'umwundi kumutera igihe ndamuhamagara tuganire turakuze twese turi abantu bakuru ni ukuri ntawe nkukunda mbabarira kandi ubyumve ko ntagukunda nkukunda urukundo rusanzwe ariko urundi rukundo ntabwo mfite nanamuraga ngo nasimye nyine nkumva ngomba ntago tujyaje uyu mwana arirataga abantu bose barabona ko urashaka kigeze gute nuko imana yatsiremo icyizere ibwira ati ntukisondeke ati uwo uza gashira ubwa nabona ntabwo turi wapi nuje kundeba nkabaza nkari ukuntu wambaye nka kureye bakavuga ati oya ati buru nta kigeze nta wapi pe ngizwa no mbati rwose ntago bikunda yakoza mbere imfura abandi bose twarabahakanaga tugashwana tugahita tuba abana ngahita bamugana kugira ngo dukomeze duhatirize ibintu bidahari ikiza ni uko twabisitopa tukatabyihorera yabwira umugabo wanjye ati byamye nawe byarangiye kandi ni ku neza rwose uriya mwana ni umwana mwiza turakomeza tube inshuti ubwo wa mugabo wanjye nawe akajya amuhamagara agira ati yava kwiga akaza akancaho hari umunsi umwe yigeze kuza kuncaho ngo ansuhuze arambwira ati ndi kwihuta yavuye ku ishuri aho yiga kuri kaminuza ndi kwihuta jya ku irembo ngo usuhuze nkomeze nge nta rukundo dufitanye ni umuntu nyine usanzwe umuntu dutera burage njya ku irembo ndamusuhuza turakomeza singiye ku irembo ubundi ngende umukobwa ntabwo najyaga nka saa kumi n'ebyiri n'igice ntari mu rugo ndakomeza ubwo ndakomeza namuherekeza turagenda tugera hepfo gato ngarutse mama ati waruri nayemerekeje waruri mama yandaje hanze ngewe ni ukuri ni kondisiyo zabaga mu rugo ntabwo wagenaga izi bitewe n'iyo n'icyo kibazo cyari cyarabaye yashyizeho ibyiza aravuga ngo nta mukobwa ugomba kugera nyine saa kumi n'ebyiri atari mu rugo ubwo nyine waruherekeje nde ko utabimbwiye jya muri iranzu yo hepfo niyo uri buraremo nyine na nyina namwita na ikirangarizwa buracya uri mu gihano nta mikino na mama yatureze nta mikino kandi ndanabimushimira kuko byaratubabazaga ariko ukabona bigize umusaruro kuko mfitanye na gahunda n'umugabo wanjye no gukora mariage sinzi igihe tweze gutinda ndaza hanze kandi mfite ubukwe ni umugeni kandi umugabo abizi neza ko uwo muntu ari umugabo wawe abizi ko ibyo bigeze kuri arambwira ati wari urizi isaha kubera ko ubwo wanjye yageze ajya hanze noneho kwerekanwa muri famiye ni umucuti we akaba ariwe tujya tujyana mu mafamiye akagenda akamperezanta umugabo adahari akavuga ati rero uyu nguyu biki n'ibiki bikatuma rimwe n'umwe dutinda nkajya mu rugo bwije byagenze gute ndaza kubigeraho ibyo noneho andaza hanze ntabwo se burake yandaje hanze yandaje muri iyo nzu iminsi ibiri arambwira ngo wowe uzi ibintu wirengagije situwasiyo wavuyemo none utangiye kugenda ukagera saa kumi n'ebyiri n'icyafu saa moya umuntu wari umwerekeje umuntu kandi siyanse yo mugani ni uko nagiye yambwira ati jya ku irembo nsuhuze umutipe turakomeza nyine tubana gutyo ngeze aho arambwira ati twagezeho tuba nk'abantu b'abafurende basanzwe tujya dupangana turajyana aha tuzajyana aha noneho njya nkavuga ko si muzo ribona ndi kugenda na n'uwo muhungu buri gihe azagera ngo umunsi umwe arambwira ati tujye gusura
mucuti we ndabimwemerera ku munsi w'umutaho nyuma ndabimuhakanira ararakaye wambeshye yumvaga ko kujyana nawe ari sawa ahubwo nanjye nkumva ni byiza ahubwo ko turi kujyana ko tudakunda nyine nkumva njyewe bibagize ko abadukunda nawe ko we ntabya arambwira kandi ntushaka gutunyuka kubimubwira oya kirazira rero ararakara bituma uko yigeze kumbwira yigeze uwo munsi muherekeje ibyo joro yarambwira ati hari ikintu mba numva nakubwira ariko nkabura aho nkihera ni se ni giki ngo ya arabireka arangaga kukimbwira ariko ndabitekereza ndavuga ati nkubwo wambaye ukakivuga koko wakwijijije ukakivuga reka da ntiyakivuga kubera ko twashwanye icyo gihe nanze ko umucuti we tujya kumusura aba ararakaye apuraninga yari afite gahunda yo kujya hanze Cameroon arabipuraninga afata indege atambwiye ati ndagiye kandi yari inshuti yanjye kubera ko yari yarandakariye aragenda nyine ndabimenya ko yagiye agezeyo hashize iminsi yatangira anyandikira umeze ute se nyine nsa nkaho nanjye mwiriyeho nanjye nararakaye ubwo hagati aho hari umuhungu wundi wahise uzamo azi gutanga keya azi gutanga iyo nashaka kugira ngo wa mugani yatumaga keya niba agacurane akana kariho kose kakubayeho nyine akabahaye yari afite n'imodoka agahita afata imodoka ye no ku irembo iwacu aje kundeba mbese ariko atarambwira gukunda abizi ko nta n'umuntu dukundana mfite abahungu aho nyine amama ijoro ampamagara mbese kuko nabyagera nkasanga ataramumugara gusa niba byageze bite ko atamamagaye nkamamagara koko umuhungu ufite urukundo umuhungu uriye dufite ibintu byose nigeze kujya gusenga kera imana yarambwira ngo ngiye nzaguha umusore udafite imitungo niko yambwiye icyo gihe udakize yabimbwiye mu isansi mbwira ngo ntabwo nzaguha umusore ufite inzu muri mani nanjye mutari mbwira ati imana ubwo nyine nta mugabo wanjye ntanze afite ubwo umugabo wanjye arakennye nyine nta simbizi ko neza ariko ntanze afite ariko ndashima imana ko mfite inzu mfite inzu n'abapanga yundi arakize urumva buri imana ntabikora nk'uko abantu bakora iyo yaguyeho imana ishimwe imana yarakoze noneho umuhungu urumva we uwo muhungu waje hagati aho yari afite amafaranga afite inzu mbese inzu ari gukora finisaje abahungu banetaga bose babaga bari biteguye gukora ubukwe hari abantu bameze neza pe nkajya mbona nyine ko afite gahunda ko ashaka ko twaza ariko ntabimbwiye wa muhungu wanjye uri hanze we anyandikira ambaza amakuru mbona nta bintu bikaze nyine mva ko yagiye ngo nyine byanyuma natekerezaga nigeze nsa nkaho mbikuyemo ariko mbona aratangiye kunyandikira aragenda abaza mutipe atari ko runaka wamubonye ujya umubona ute wa wundi nahakaniye umuhungu aragenda arantaka ntaka ashaka umwana mwiza nubwo yamakaniye ariko nta nyine amvuga neza uko mvuga neza niko undi nawe ariko ati arimo gusara arambwira ngiye kubona naba ndi ku kazi nava ku kazi najya onurayini nkasanga nyandikiye ibintu bingana nk'umusozi cyati yanyandikiye uyu muntu udasanga nyandikira bino bintu byagenze bite ntangira kugeramo akantu kako bitewe n'uko numva ahubwo nanjye kugira akantu kako ba no kumutinyamo kandi cyane ko hari na wa wundi wundi nawe uhari kandi we noneho uri na tayari ufite utuntu twose umuntu yakumva yabakeneye mbese ntakintu nabwo nabura nuko ngenda nabwo ati mwana sinzakunda umuhungu babiri rwose nzakunda umwe umuhungu we nubwo yanyandikiye igihe ntabwo byamaze igihe gito ahita ambwira ati ndagushaka kuri koro umuntu uri hanze kuguhamagara bitwara amafaranga menshi wafata amahita aramamagara arambwira ati rero nubwo wabonye ko igihe twamaranye arambwira ibintu byinshi noneho rya jambo yaje kumbwira cya gihe ahita arimbwira kuri telefone mbese yakubwira ko gukunda kuri telefone mva meze nk'umuntu wikanze bitewe n'uko numvaga kwa muhungu ari seriye mva ndikanze arangije
byari kwa gatanu amana rero reka ku wa mbere nzagwa igisubizo ku ngubu ntago meze neza nese numva muri ngiye ntazi kumbaye ku wa mbere biragera arongera ahita mpamagara ati ndagira ngo mbwire ubumeze biteho nyine arambaza ndamwemerera ahubwo narice ndabwa mana ubu koko noneho namwemerana byuka byanga ko rwose ma pe nagendanaga n'Imana kuko Imana yambwiye ati ngewe njyewe ubwanjye nzakubwira ko umuntu ari we cyatariwe rero nararyama ndaryama mbere yuko mwemerera muri iyo minsi urumva njye namuhaye iminsi urumva ni ibiri nararyama ngiye kubona mbona haje invitation mbona hari izina ryanjye n'iryo kuri invitation avuga ati uryamye wowe ubwawe uryamye kankubwizwe nta muntu yaza azambwira ngo uriya n'umugabo wawe ngo uriya niki ngiye nariryamye mbona invitation ije wawe ari hamaze nanjye naye isi cyatsi sinzabyibagirwa mu nzozi ndavuga ati rero mana ubu nta rundi rubanza dufitanye namwemereye namwemereye ku wa mbere wawe umaze iminsi ahitaza ku wa kane w'icyo cyumweru arambwira ati rwose urabizi yuko tumaze iminsi tuvugana rero ubu nanjye urabizi ndagukunda kandi nawe ndabizi ko nta muntu ufite mbabarira nkunde dupange ndeba guhakanira umuntu twicaranye kuko nari nzi ibintu byambayeho ndabona ni rero byari kwa kane mbwa kwa kundi wa kane nzagwa igisubizo noneho arasaza mbwira nanone numva rugamba ruraje umuntu ari hanze undi ari mu Rwanda sindizera ndi nizere uri hanze ntaze bizagenda bite nanze wo mu Rwanda kandi ari we uri hafi yanjye mbona ufite n'umutekano uri stable buriya abakobwa bakunda abahungu bafite imodoka urumva bafite ati azajya njyana ku kazi nyine sajya ku deposi nibyo bintu bitutekereza numva numva mbese mbaye challenge muri njye avuga ati ariko none atekereza invitation na rose mbese na none umuhungu birancanga ngeje mu kuko rwanjye na mucuti mucutanjye mukobwa ambwira ati wakigoryiwe bose bafate bemere uzaza mbere mbega inshuti uzamwemere ariko rujike ze rimwe na rimwe numvaga arizo kambwira se nk'uriya uramutse ahubwo ari wa mugani umwe ari hanze undi ari mu gihugu kandi uri hanze sinzi nubwo twakundanaga ariko ntabwo nari nzi ngo afite umutungo ngo agize ute nta nubwo ziri igihazazira ntabwo yigeze ngo mbese ntabwo uzi planizi uri kundi ari yari afite n'urukundo kandi we kwari yari no hafi yanjye uburyo umuntu mukunda na muri munari kumwe urukundo ruba rwiza kurenza muri hanze cyane rwose arambwira ati bose bakundi kuko ushobora kwanga uyu winaha wanze nazaze wariya ngiye undi wabigenza ute uriya muhungu uramwitesha n'amafaranga afite ariko natekereza ko nabwiye Imana mutima ni sinzakunda umuhungu urenze umwe natekereza ko wundi uri hanze ariwe nemereye mbere kandi na cyera waramwifuzaga numva binancanze kandi n'undi nawe wamureba ukabona ntacyo abaye ni umuntu uzi guhiga amafaranga ngesha murumuna wanjye inama arambwira ati wabakunze bose mbese abantu bose nabwishaga inama nuko bansubizaga atohanze ko atazanabimbere ati uhanze ntabwo azamenya ibyo ari byo n'uri mu Rwanda ntazamenya ibyo ari byo kandi koko ntabwo ari kumenya ibyo ari byo oke biranyobera ariko icyumweru nimugoroba nicarane ndi njyenyine mbitekerezaho kuko urumva nari kuba igisubizo uwo musore ku wundi wa kane ari dimanche rero nzama igisubizo ku wa kane wundi uzakurikiraho njyenyine njye nicaye ndatekereza ndavuga nti ndamfata telefone nandikira umuhungu mesaje ndavuga nti nubwo urabizi ko nta muntu twakundanaga ariko waje kunyaka urukundo narutanze ku wa mbere waje ku wa kane narutanze ku wa mbere mayindi yari yishyizemo byanze bikunze ko nzamwemera yari yishyizemo ko nzamwemera arangije utiyakira ahita arwara yararwaye ajya kwa nyiri nkwaya
yarwaye umutwe sinzi ikintu cyamuteye nyine ubwo sinzi ibintu byamubaye mane ibintu rwose uzabimbabarire njyewe ntago ari njye namuteye indwara umwana aho bandi kurwara ntago ari njye namuteye nibyo akadegese na wese kwa akarwaraga simbizi ukuntu byamugenze sinzi n'ubwo ndabaye ubona mwanditse igihe message kuwa mbere mbona ntago yansubije mbona mbaza umucuti we n'umwana ese ari hehe ko ati ntago amenye ibyamubayeho twumva ko kimwe nimugoroba yarwaye umutwe yewe ari kwa nyiri inkwaye nufite kandi njye kumureba kuko ararwaye turashize we ati ngiye njyayo ibaze kurwabunyije naho nanjye ibaze ngiyeyo wenda katagwara nk'ibisazi katavuga ati nturi ubineye avuga ati naho njye nyuma aza kumbwira ati sha arambwira ati rwose basi ndabizi ko wanyemerewe wambwiye ko ufite umuntu basi nanjye nshyira ku ruhande nshyira ku ruhande unkize unyemerere ntabwo mbyanze kufite umuntu ariko nanjye ureba ahantu h'umukize nkamubwira se ndagushyiraho tumara igihe kinini abimbwira ati nkamubwira nabigenza niko nafite imitima ibiri yaba mfite ibiri mba nkushyihaye umwe ariko byararangiye kandi ntabwo nakwisubiraho ngo mbese mubwize ukuri nanjye byarambabaje numvise nanjye nkizagahira kuko nta kundi kunari kubigenza kagenda yiyakira gake gake ariko nyine bitwara imbaraga byatwaye imbaraga ubwo nkomezanyije n'abandi bihanze mu buzima ubwo nanone gukorana n'umuntu mutari kumwe mbere yuko tujya kuvuga kuri uwo muntu mutari kumwe kuko niwe waje kuza kuba umugabo wawe sibyo mbabare ubanze umbwire kuko ni benshi pe wari umaze gukundana n'abantu bangana gute kugira ubwo ngubwo ni ukugira ngo wambwe n'uriya mukobwa udukurikiye muri aka kanya cyangwa n'umuhungu bakirimo barahitamo nyine babimenya yuko ushobora kugira abantu benshi cyane bakuzaho ariko nyine ntabwo ari ngombwa no kuba ko babaye benshi cyane ntabwo bivuze ngo bifatamo umwe muri bo ubundi abenshi ibyo bagomba kuza kandi abenshi hari ababazi ukumvira bakunze hari n'abazi ukabahakanira abakobwa mujye mumenya guhakana burya niba wumva udakunze umuntu wimutesha igihe mubwize ukuri muganize ko murakuze mubwize umubwire uti ngize ntabwo rwindimo undi nuko nanjye nababwiraga rwose ihangane ntabwo rundimo undi yego bambe narangije kwiga 2019 kuva narasoza kwiga hazaga umusore umwe umusore dukundanye akanakakanya ku rukundo nkabyanga ariko urumva ajya kunya ku rukundo habanje guca amagahe yego mbibona ko ashobora kuzarunyaka ariko nyine ko ntabwo bindimo haje abasore ni nk'icumi cyangwa makumyabiri ni benshi reka ngire nkukorera akalisite nkakwandikira noneho buriya abakobwa bakunda gusenga cyane bagira n'igitinyiro ntabwo umuntu ntabwo abantu bapfa kukumenyera kuko buriya ni umukobwa utarikundaga nk'umuntu usamaye kuri iyo ngingo nabaga ari siriyasi barabatinya si byo barabatinya ariko ntabwo ari bo ugomba guteretwa n'umwadeperi mugenzi wawe ariko uzi ko hari abantu b'abakorari b'abapfapfa uzi buri umuntu agomba kwihesha b'abapfapfa niyo uzasanga umupagani kuvuga atapu njyaho yawe njya muri jaradini bitewe n'iki harimo abakobwa b'abapfapfa ariko reka nkubwire iyo ubuhaye agaciro ukabasiriye nta n'umuntu ntabwo abantu umuntu wese agushodoka ubusore bw'amafuti rero hazaga njye niba mvanzaga umusore wumva ufite gahunda kandi akaza aba afite akantu ko kuntinyamo ku buryo nta muntu uri buze kuza kujya kukubwira nta muntu uri bunzane ubusa hari n'umupapa wakoze mariyaje amaze igihe arazambwira ati reka nkubwire buriya naragukundaga ariko narakurebye nkumva unteye ubwoba mbona abonaga umeze urumva iyo wihesheje agaciro buriya n'umukobwa wese yewe n'abamama uba ugomba kwihesha agaciro n'ahantu uri buriya nuko twashatse dufite ingo ugomba kuba seriye hari ibintu byabaho by'abamama bakageraga ku ngo bakagira ute uya ugomba kuba seriye kwikonsantara ku mvugo rwawe mu kazi apana kwa kundi kwirwa abagore bagira ibintu byo kwirwa tuvuga tugira ute ariko iyo ubaye karume nta muntu uzi yuko ngewe iwanjye ushobora kuza uzi ko uje kubwira umukozi wambona iyo wari uje kuvuga byose ugahita ubireka yewe nanjye nje kubasuhuza ugahita ugenda
ubwo amagambo akabashize ivuga ko nta busa nta guri muze kumbwira ubusa rero nabakobwa niko bagomba kumera ukaba uri kamwe mu byo ukora niba uri umukobwa ushaka umugabo uri n'abagabo bazi kureba uri umugore wo kujyana mu rugo ntabwo ari umuntu wese ubonetse baravanga abakobwa babaye benshi ariko abagore wo kujyana abakobwa wo kujyana mu rugo ntabwo ari ababonetse bose natansiyo urumva yuko nyine wowe nuko wagize imana zo kugira ngo wowe ube umukristo usenga noneho n'imana wowe umukristo nanjye nari mfite n'ikintu cyo kumva nta muntu nshaka kwansuzugura hoya nyine urumva no muri ibyo byo guhitamo urumva yewe ubyibuze wararotaga wabwanye kitagukwira niba ari impeta itagukwira niba ari ibiki wenda wowe ushaka kutazagira amahirwe yo kubona yo kugira izo nzozi z'uko wenda hari umuntu uri buze kuza kukubwira ngo cyangwa uri buze kurota cyangwa uri buze kuza kukugu nyine niyo mpamvu noneho ushaka gukoresha ubwo bwenge cyangwa se ikintu cyo kumubwira ushobora kutarota ushobora no kudahora ibyo byose ariko umuntu ukunda ubanza daboro ukunde umuntu mukunde n'umukunda cyako zanda reka ndatureke kuvuga ibyo kurota byo kuhanura n'ibiki n'umukunda wajya n'umugisha nawe akagukunda reka nkubwire pe sifate gahe usenge wenda haryo utari bwerekwe haryo utari bugire ute n'ugire umugisha ukabona murakundanye muri kumwe abantu bafitanye urukundo wonde baba babo uziko nako nayo umugabo utari kumwe tugafunguza konti nkajya akanyereza amafaranga nkayashyiraho nanjye nshyiraho tutari kumwe ubundi sinzi mpamvu numva intore afite ore twazayiganira turi kumwe na umva ni ndende inateye ubwoba ni ukuri ndi kumva hari ukuntu yaba iryoshye nyine turi kuyivuga twembi turi mwembi rero abakobwa badakunda ko wenda bintu by'ubuhanuzi cyangwa se ibintu by'amayerekwa reba uko umuntu umufitiye urukundo kuko ni muri abana waramugiriye urukundo uzihangana mu rugo habamo ibintu byinshi bituma ugomba kwihangana uzabivuga ati nubwo uri kumukorera ibi n'ibi ariko ndagukunda twabanye nk'ukunda urebe ko umuntu umukunda kandi neza wifata abasore batatu bane ngo ubatondekanye kuko byanze bikunze n'ubatondekanya ntabwo urukundo ruza urukundo nakaguhaye wowe wenyine ngiye kurugusangiza n'abandi bizagorana nibyo kabisa nibyo yego yewe nakunda kuko nakundaga umuhungu umwe naramukundaga wese nyine ukamwimariramo koko none se ubwikundaye nk'abo bantu bose tuvuga abo bantu bose watubwiye ngo haje hagati cumi na vende mu by'ukuri gukundana n'abo bantu bose muri iki kinyejana muri iyi minsi turimo urumva ni vuba nawe ntabwo uri umuntu mukuru uwo wakundanye amaze imyaka irindwi yego amaze imyaka irindwi ntabwo ari myinshi cyane ntarugane na mikeya iri hagati na hagati ku buryo nyine wambwe ni gukunda n'abo basore bose bangana gutyo ukabasha kubivamo utandavuye ku buryo umusore umwe ushobora kujya kumubaza ati se runaka akagutangira ubuhamya akavuga ati yego nubwo runaka tutakundanye tutakomezanyije ariko nta umwana mwiza ntarebe irye nyine akagutangira ubuhamya navuga kuri ikirara navuge ko uri indaya navuge ko twebwe twakuze turi abarokore wumvaga gusomana ukavuga ati ndapfuye noneho nzasomana ukumva umwami arimo gusenga ngo bavuga ngo imana ibabareye ngo bakoze ku mabere ukumva n'ishyano bakoze ku mabere yandi nibyo ariko noneho dukurira muri icyo kintu yego cy'ubwoba cyo gutinya ibyo byaha kwihana noneho ariko iyo uri mu rukundo hari ibyo wisanga wakoze reka mubeshye se ngo ndabona byagakiza ntibibe bikakagusumba ndokamumuntu ntago turi imana turi abantu nibyo kandi yego ni bibi ariko nabyo navuga ko binakuza urukundo ntago akenshi abantu bakundana hari utuntu bakora nyine n'urugwiro kuko ntuhora ajya kwihana ubwo nyine bisaba kugira ngo njyewe nazo mbwira bisaba kuba ufite atansiyo no kuba seriye kuko nturamenya neza uyu muntu niba kuko urimo muzakomezanya gahunda ubwo rero mugira atansiyo umwirinde hari igihe yaba ari ikimine kizaguturikana reka twikomereze kuko uzi ko umugabo wanjye tubana yaravuye hanze wenda ndananutsemo utuntu turerekanwa byose nyine turabisoza noneho umutipe w'inshuti yawe mubwira atari ko ujya kubona n'uriya mukobwa utamusomye kweri
bumva nta kibazo ufite eh akoze ko ari byo nabitekerezaho ndaje njya kumusura buretse se njya kumusura bisanzwe ko nyine ndagera ngamusura ari fiance wanjye nkagenda tukuburira bwe tukaganiriraho nta kibazo nta kintu adashobora gukora aya wenda ntago bitari ibintu birenze kuba uko garanta birarushye sivyo birarugoye cyane kugira ngo umenye icyemezo ya ubwo nyine turakundanye tujya mu rukundo tutari kumwe nge nawe biragoye ndetse byo byarangiye mwaturiranye byarangiye mwatuye ubwo nyine naragendeye umuntu w'incuti yanjye namwaturira naho aragenda ari umuntu ufite arabwatuye ye tubona turakiranuye turavuga tuti rero tuzongere saka dukoze uko tukaba wiseka ese abantu abantu bakundana nuko ntago impamvu iri kunsetsa yere nuko kuntu this ya uko kuntu nyine mwari urumva naho tura dukora nyine turakundana tugira urugamba rukomeye ya kwera na mutari kumwe ibintu bikomeye turapanga nge narabanje namubaza ni ubundi gahunda ze bimeze bite nge yamwibaje ko turukomeza tujye tubwirana amagambo yambwiye ngo sheri numva bintu ishari burari ya jambo rirakomeye cyane kwamaze nk'amezi nk'atanu narabivuga byarakunaniye byarananiye umunsi narivuze naravuga ati mana ni biki bimbayo umva nahanagura iminwa mvuze sheri kugira ngo mbimenyere nyine byarangoye kandi bakamwambwira ngo umeze sheri nange ndapfuye abavuze sheri bahita byoroha yego turakundana nyine tugira igihe tupanga ubukwe ambwira ati rero nako simpari uzabijyamo abwira umucuti arambwira ati araza aramu nyine yambwira ati ugende umurebe turahura turamenyana n'abacuti be kwanyana gatumenyana gutyo gutyo gake gake yego ambwira ati rero nuriya tuzabana ndagira ngo umfashe uzi famiye yanjye umunjyaniremo kipa kagenda kanjya ambwira ati uyu munsi uzajya gusura kwa mama nigira neza ngiye gusura kwa mabukwe nsanga bateguye ibintu birashyushye eh baba we kurya birananira avuga ati none ubwo mutepura avuga ati rero murabizi yuko runaka ari hanze dore ibintu we nyine arabye introducinga nk'uko umushyiri wanjye akabivuze umukecuru ati rwose arabishima niyo rubetse n'ibintu n'umutiyaga ubwo tujyana tujya mu mafamiye gutyo ahantu hose kwagiye tujyana n'uwo muhungu imana imuha umugisha kuko urumva nk'aho wari umugabo wari umusheri wanjye tukajya ku perezida kwa pasiteri pasiteri ndamusobanurira ko nawe yari amuzi yagiye hanze bamuzi ndamusobanurira ni uko bimeze ati nta kibazo rwose tuzakwerekana nta kibazo igihe kirageze ubundi gahunda nyuma twari twapanze yari gahunda yariho nuko nari kwerekanwa njyenyine nyuma aravuga ati nzaba naje ngiye gukoresha uko nshoboye nzaba naje twerekanwa nka turi kumwe yari seriye ariko njye nicaye nawe tukabiganiraho nkamubwira ati twari twarasaze biriya bintu bibaho ni ukuri ntibibaho noneho aravuga ati igihe cyo kuza kiragera umunsi wo kwerekanwa wari ku cyumweru ari buze kuwa gatanu agirira ibibazo indege iramusiga kandi indege yindi yari kubona yari yo kuwa mbere kandi kwerekanwa ku cyumweru ndabwira pasiteri ngo ndakwerekana wenyine nta kibazo kandi ubwo mu rusengero harimo babandi wagiye wa babandi bose barimo bagiye barimo noneho ngiye kwerekanwa njyenyine rukumbi umuhe kandi sinagumiwe ngo nabuze umuntu uretse ndakubwira yewe arangije ntiyaza nyine ndagera ku cyumweru umuntu kwa gatatu nimugoroba umuntu arazabwe na mama atari ko ngiye kwemera kuriya mukobwa yerekanwa wenyine ubusiramu seramu yamwizeye akazaza waretse umukobwa mugategereza umuhungu akaza
ukabona kwerekana koko mama yumva nibyo ntashye nani mvuye kuzanira kanze nzambara ejo atuzi nibindi cyo kwerekana ejo ntaho uzajya nise kubera iki ntaho uzajya gusura musore ubize te kwazaza mutegereza azi mbona mama koko abigize seri bira mama nti mauzi nge nzajyayo ntaho uzajya ibintambara abonye mama muganize ngo reka nkubwire nta muntu hano muri uzaguherekeza uzagenda wenyine nta uzaguherekeza navuga ati nta kibazo muzange kumekeza nzijyana buracya naraka yenda kare abafata birangye cyuno muri korari nari muga muri korari kinyinyi najya nica muri korari korari nyine ugiye kiragera mu cyo kwerekanwa bampamagara ngiye nyine iteraniro ryose ry'abantu ibintu bihumbi magara mu ngiye nyine abantu basa baravuga se habaye ramukoko ya na tano rya mbere yararangiye bari yanyerekana ariko ubwo ndi mu iteraniro najye kubona mbona mama n'abandi bose barinji ndavuga se bisubiyeho gute aravuze bati buriya se turakomeza tumutura mureka wenyine reka tumuherekeze kandi yaravuze ngo ntaho bamuherekeze tano rya mbere yarangiye nsotse hanze abantu bari kunsuhuza felicitation abandi batari kubona yosaze wagumiwe bambwira amagambo we arankomeretsa mwe ko ndayirengagiza nyine ndabireka tero rya kabiri nabona baranyerekana ngiye nyine bigere ku wa mbere umutipe ubwo si ku cyumweru ku wa mbere nibwo iyo ndege ari kumuzana birongera birapfa kuza biranze ndavuga ati ndapfuye ibaze utaje nerekanwe ngiye nyine abantu babonye ko mfite umuntu none nta n'umusore wazongera no kunsuhuza naragiye nicyaro ndarira nk'agahinja narize mu cyumba kubyo kwabagamo mu nzu turi nk'abari abandi bantu bamunze yaragura abantu barabyumva ko ndi kuri ndi gutekereza kukumana ngo nirekanirwe iki wa mugani yumba nitonze kuko ubu nari nasazi ngeze ndege kwa gatatu kwa mbere nabwo yabyaranze yo kwa gatatu ndi byakunze nambwira ati ubu none naho naje afata la telefone ati nyereka koko ko biri kumbwira ibyo aba barabinyeretse mpita njya mu mujyi nshakurura byo nyine nawe urabizi umuntu ugiye kuzana umushyere wawe kuri airport umva nagafoto zimbese uri bugufoto ngo bambe mbereka ko yaje wica abazimu bakandagire sha bakandagire araza yari yaza nyine njyana n'abacuti banjye bakeya nyine tujya kumwakira twambaye udupira dusa kwa mbese ibi kirori mba mita noheza amaguru pe yose whatsapp ati mwamubonye uzi ukuntu hano reka ngo ndashimira imana pe urumva urumva kugira ngo ibyo bintu tubigereho byabaye imbaraga ndende yego byabaye inzira ndende amafamiye akavuga ati si gutuvuye ahantu hari abakobwa bameze neza ngo ugiye kureba umukobwa mu Rwanda ubwo ni urukundo rukujyanye cyangwa kandi ubwo kumva ntibyumvikana umuhungu yibiri ari gukora amafaranga ameze neza ahagaritse akazi ngo aje kundeba ajya mbwira atari ku bundi wari urimo iki ku buryo wowe nkutegera indege ngo nje kure iyo ibintu ari ibyawe ntaho bijya iyo umuntu ari uwawe kuva ubwo icyo gihe bya bintu byose mbwira ngo Imana ngo yarabya nta muntu yigeze ambwira ngo Imana yabyanze ntiyigeze ndonye urumvanya kuva narote iyo invitation nabona kandi uwo tatwa kuze mariage iki ntavuga ati sawa rero tino no ngo Imana yabyemeje yabyemeje umva yakore ubwo yaraje ubwo kwere byo bazo byose yagiriye ku aho ngaho ni byinshi ntabwo nabirondora yaje amafaranga asa n'amushiriyeho kandi aje ngo dukore mariage umuntu uvuye hanze ati afite amafaranga nta muhungu afite amafaranga abantu bose bavuze mbese bati mana babaguze ntibaducishemo ijisho araza mbwiza ukuri byose arabimbwira umva mana yo mu ijoro we buriya imana ukuntu iteye imana iyo nta ushobora kuyereka ibyo ufite ikabanza ikabivanaho kugira ngo iguhe ibyayo twakunda imana yambwira ati nta mugabo wananze afite ko yari yambwira ati ndashaka kujya mu manza nubake mbere yo gukora mariage kubaka birabanza biragorana ndamwana ndabona biri kugorana reka tukorere ubukwe tuzabe twubaka turagenda
imana yarambwiye ati nzabanza muzakena deja twaramanje turakena umva rero twarakenye kajya mu gatima nawe ntambo kitishaka ngo umuntu twansura abantu nyine babageni bagira abashitsi kujyo dakoje muri management neza ushobora gusanga nta kintu ufite cyane havuga ati mana umuntu nagira umuntu dusura yaraje biba ngombwa ko ambwira ngo reka asubire yo ndamubwira nti ntago wasubirayo yego uraje ubwo suraje usintwite usubiyeyo ntugaruke yereka tugenda tujya ku murenge tubisinyure ugenda uri singo nanjye nsigare ndi singo kuko rwose ugiye ntugaruke kandi sintwite namaze umwaka ntarasaba sintwite ubwo se ndasigara ndi igiki turabishwanira akagenda akabwira abashuti be muzajya munyumvishirize ko ngomba gusubirayo akaza akanyumvisha yo ku mugabo agende njye gushaka amafaranga ndamubwira nti ntahajya ajya he ntagumaha kandi abanza nerinda ndamubwanire uzigendere ese ntibajya guhamagara akazi ngo ugende rwose nahita nkwa uburenganzira bwa batatu nta kibazo ubu mwumva ufite icyo netwa yego ndi kuvuga umuntu basi wenda ariko si umuntu mukoze ubukwe aragiye si ugusigaye none se si byose yaba bakwiye gushaka amafaranga wowe ngo mukende se ntiyagenda ajya he none se urumva washatse se atajya he washatse ubuse kamubwire ndashimira imana pe buriya umuntu wawe kuri imana kirajya ati ngambwira ngo nzago najyaga numva yagira ngo nimumareke imana izamaye ndakava mu ijuru bitewe n'ukuntu yajyaga imwuntakira ariko cyane ni ukuri kumanda mu gushimira dahira ehe dushonje duhishiwe murahishiwe umva nta mbese ni umwana mwiza ntabwo ari wa muntu utera stress na mbese imana yaragiye byose irabitunga none na rwose nta kintu navuga ngoma nange ntwagize utya ntwagize utya ni kuri ku imana mbese abakobwa ndabadukurikiye ni basenge basenge birinda ibyaha ubu ngubu baravuga ngo muko kuzana umukobwa w'isugi ntibibaho yego urumva rero n'umushobora guhita yibaza nk'icyo kibazo agahita bati umuntu niko utashaka kundana n'abahungu makumyabiri kereka wenda baganiye n'umugabo wanjye niba bahasitari atakagenda baganiye na reka nkubwire ntabwo ndi kukubwiza ni kubabwiza ukuri n'abantu bose bazabyumva mufate igihe musenge mbaba abakobwa cyane cyane musenge mutuje mudahubagurika ngo imana ushyireho puresha uyitotatote wibwire ngo mana ngo imyaka ngo yagendanye tuza usenge noneho kandi ikindi gisubizo cy'imana iyo kigiye kuza ntabwo kiza mu kajagari kiza uri mu mutuzo wa mugani babimenya ergo bakakanye hari umukobwa ushobora kuba ari muri ako kajagari akaba ari mu bantu benshi cyane barimo bamubwira ukuntu urukundo kandi bose ntabwo umenya umuntu wawe iyo ujagariye ntabwo wamumenya wowe ufata igihe none se urafata abahungu batatu bane ubakunde uzamenya se wowe arinde wagira ngo nyine arebe ko hari uwava oya da umuntu wawe yagiye kuza umuntu muzabana yagiye kuza ntago aza afite ibikabyo ni umuntu uza woroheje kamvuga gutya ntago aza kuzana ibintu byinshi aza yoro kandi noneho uza abakobwa mujye mutuza mu gihe uri wenyine nta muntu ufite uje ubanze urebe ukuntu aje uziko umugabo wanjye yaje ambwira ngo yaje ariko mbwira ati ndagira ngo umpe igisubizo niba ari yego cyangwa weya nibyo nshaka nta bindi ari kuntegeka yego mbona ubu nari seriye ndavuga ati ariko urumva umuntu wawe niyo munakundanye uwumva utuje mu minsi yose twakundanye sinigeze numva mpangayitse ngo numve yakundaga kugera akazi kenshi akagera saa tanu z'ijoro umuntu uri hanze nagera saa sita z'ijoro nicaye ntegereje ko ari buve mu kazi tukavugana kandi utababaye ntababaye wumva nta kibazo ubwo nyine nkumva ibintu harimo ndabyizeye ko ari ibintu bizima nawe ni umuntu turabana nshahurira na saa tajoro ntarataha nyamara si uri hese sheri uraza asangaye aba yumva atuje nta nduru nta ntambara nta siterese dufitanye urumva twese turakuze aranyizera nanjye ndamwizera ibyo ndimo byose abiyumva ko ari bizima ubu ni uko ntabwo twakundanye twarizeranye
nkajya no mugande gukundana n'umuntu uri hanze wowe uri hano bisaba kwizera bisaba ndibaza bisaba imbaraga nyinshi bisaba imbaraga urumva kwerekanya uri wenyine wenda we nuko wagize n'amahirwe ntihazemo ibyo kugu iby'amafoto kuko no mu rusengero uretse no muri no mu gusaba no kwa ko ni mu gusaba mugenda bayice wenyine ni ku rande rwa bintu wapepe eh no no uyo iyo umukunzi wawe atinda kuza ndagikomeza ane kuzamutegereza wenda nkakomeza nkategereza ko nari mfite kizere kari we tuvuga ho ku munsi wa nyuma no kuri bibaye birinze bigera taraza ariko kandi arakubwira yuko biri bushoboka ko ari buze nabwo ariko byemera ko ufata ijyamo nari kumutegereza buri akamubwira bikamubwira ndabyumva ariko urukundo umuntu uyo muri kumwe birushaho kuba byiza Ndusha ko byiza ko nyenerega n'abandi nuko bababuze ko bagira. Rese ubugira ngo babaye byanze. Umva. Kwarakundanye kandi biraduhira pe. Yego. Bisaba kujya ngo mwizerane. Kandi hari n'ibindi bintu byubaka urukundo rugakomera. Utuntu tumwe na tumwe mukora mukagirana imishinga. Ari imishinga mugirana ku buryo urukundo rutapfa guhita rusenyuka bitewe n'imishinga mufitanye. Urugero? Urugero. Wenda niba muvuze mutireka dukore business. Mutarabana ariko umva biva mukwizera hakubira no kwizera rero kwizera gukomeye usukuba ngo ngiye kwinvesta ariko ariko kuzi kujya mu nkunga kwereza amafaranga kandi nagiye gufunguza konti twabivuganye ariko bamamaze nanjye kajya nyoherereza niyo nyacaka nanjye ari kujya nkiraho kandi ntambye ari kumenya kandi kandi ati ngaho nayo yohereje ngende yashyireho akabyizera ko nayashyizeho yaradufashije amafaranga twagiye dukora tu savinga gutyo ubwo mwe mwarafunguye konti yiri broke Wow. Nkagenda nkayashyiraho. Urumva icyo kizere? Icyizere mwe mufite icyizere mwe mufitanye icyizere nyine cyo. Urumva ni ukuvuga ngo ubwo rukundo kugira ngo muzapfe guhita mutandukana birakomeye. Yego, yego. Byabasaba n'imibare myinshi. Imibare myinshi cyane. Yo kugabana. Rero abantu bakundana batari kumwe bajya bagerageza bashaka ikintu cyatuma urukundo rwabo rugira imbaraga. Ku buryo utazavuga ngo kandi kose koroheje muri ka tutandukanye yego naricaraga cyo giye nkagereza izo sanga narajya yavuga ngo kaza gatambwa atewe ngiye mu mupira wihangana nicaye akagiye mu mupira kandi ngo niba ningeje saa 5 nkicaye tuvuganye nko 15 ngo yewe ngo ngiye mu mupira umunsi wose twize ntabwo kwavuganye umunsi wose ubwo tuzongera kuvugana na za saha zejo nijoro kandi ukarindira ukihangana ko nyo numvuga mufite ningiraga muri gahunda zanye nkumva nimeze neza ndatuje tuko mfite umuntu dukundana kandi turizera iyo atabaho kwizera ntabwo ari kureka umuntu ufite akazi keza ngavuge ngo reka ngende gukora ubukwe afite akorana urumva akoranaga n'abakobwa beza bameze neza mwese tuvuga ko yanciye iki kuyanga avuge ngo reka ngende aze kundeba nese kugira ko yaguciye iki buri kugira nange iyo nge nawe turagira twabivuganaho boyo buri gusubira bo babiri akubwire iki nawe gisubiza afite arambwiye ati wa mugani bya bira ni ibiki ni ibintu ni tekinike z'Imana ni rukundo ariko n'umuntu wese arabyibaza wese ariko Imana yagupangiye bayagupangiye umuntu wawe uzamumenya kugira ngo umenye umuntu wawe azaza mwituzi n'umujagaraye ntabwo uzamubona vuba donc biragusaba niba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu udukurikiye muri aka kanya we ko yabanza akicara agatuza hanyuma ukareka ibintu by'akajagari hari igihe kizagera umuntu wawe aze kandi nawe n'umutima wawe uzakubwira ko uwo muntu ari we umutima urabyivugira urabikwibwira bitewe n'uko nukwaje hari abahungu babi nibaza bagakinisha imitima y'abantu bagakinisha imitima y'abantu ku buryo umukundu ashaka kumwibeshya kugira ngo uwo muntu koko yari ariko nawe n'ubujaga nshaka kugira ngo abakobwa barajagaraga cyane ukunda umusore umwe babiri batatu ariko tuza yego nutuza Imana izakugirira neza wawe uri nange ndumva nge ndabizi neza n'ukuri pe ndabizi neza uzi ko iyo ubonye uvuye mu bukobwa amahoro n'abantu mukundana bakagutangira ubuhamya cyangwa se niba n'abantu mukundana gerageza bazagutangira ubuhamya niba natandukana hajya avuga ati reka nkubwire n'ubwo runaka twatandukanye nta kintu kimwe namushinja nta kintu kibi muziho mbese gerageza niba ukundana n'umuntu mutarajya muri ihe privé kuko ntabwo bizi neza ko ari we atansiyo banza umwige wikwirekurira umwirekurira kora atansiyo kuko hari ushobora kukirekurira wowe ugasanga nyirizina araje muteye agahinda kandi ari we kwakabanye sibyo
ugasanga arababaye nyirize nuka ukamwimba agasanga ugasanga ugiye kumutera gahinda kotesi ari mu papa ari mu papa ari mu papa nshutangira namwe ati umugore wanje twa dukunda naye namwe ati ngewe nta muhungu ndabonana nawe ati kumwe nababaye ku munsi wa mbere wo kusinzabye bagirwa ati insanza mbeshye ati icyo kintu ntabo kijya kimva mu mutwe cyarambabaje kandi wende umugabo n'icyo ari amukurikiyeho urumva yamubwira mugati ngewe ukundeba namu nyina aramubeye kandi yajya kumubwiza ko akavuga ati nubwo ngiye kwa nawe ndamuzi ko rukumukomeza okay ariko kumubeshya byatumye nta nubwo bakibana yo baratandukanye baratandukanye ni byiza kwirinda kubeshya ibyo kwa ko nyine nta nta mumaro wabyo kandi burimo no kwishyiramo ubundi se umuhakaniye yataba yumva ashaka umuntu umeze nko nguwo akazarindira mu kazategereza yifuza rero abadukurikiye rwose yaba ababyeyi yaba abakobwa yaba abasore ibintu byose by'Imana biza bidafite akajagari yego bifite gutuza kandi kandi ndabashishikariza gusenga gusenga nubwo dusenga tukabona ibisubizo biraje bitinze ariko turasenga bikakoreka kera najyaga nsenga twabaye mu nzu dukodesha umuntu akatwishyuza ku munsi twakoze kuri 16 uwo munsi twakorewe ihubuka nibwo aza kutwishyuriza buri tariki ntabwo uvuga ngo wenda baravuga ati bano bantu bashobora urumva 16 ni hagati mu kwezi ntabwo mwahembwe mufite amafaranga yarazaga noneho umunsi mwegereye kuza kumpombangira ndasohoka urumva mbuze uko mbigenza mbuze uko avuga ati Imana ndabyumva ko rwose naragutegereje wa mpaye umugabo ushaka nanjye nshaka ariko se tuzakomeza dukomeza dukodesha kubera ko nyine ko Imana yari yabipanze ko tugomba guca muri ako gashuri ko yajyaga tubwira ati nzabaha amazu namwe mukodesha ubu abantu baba mu nzu zanjye nshaka kumucyaho puresha ko nabinyuzemo ni ukuvuga ngo ushobora kuyibamo niba nta mafaranga ufite it's okay ukaza ukambwira ati ntayo kuko ndabizi ko byandiye ariko ibintu Imana yatubwiye n'umugabo byose byarasohoye musenge nukuri musenge mwihanganire igihe bizagenda neza namaze umwaka narasamo nkajya mvuga ati se Mana kuko abantu bati uriya mugore ntabwo ashaka kubyara ubu kubera ko bakodesha nakashaka kubyara ariko uzi kutabyara bakabwira umugabo umva akamubwira ati uriya mugore wawe yaje ariko itageti ntabwo ashaka kubyara buriya ari munonapfa wowe urasamye umugore ari munonapfa ntashaka kukubyara nyine ngo ntabwo nyine ko tutarabona amafaranga n'iki ntabwo ntagabona ufite yo guhita mbyara bakubonaga gute bakubonaga uzi ko wagira ngo bakora nka Slay Queen kandi uri umurokore urumva ariko ngiye kumva numva ndatwise ngiye muri ako gafu batufite impanga Imana igukubise tambo rero mujye mwituriza mwa bakristo Imana izabagirira neza nimubibemo neza hari ijambo rya rimfasha bangwa kwitonda ukarindira byemeza umutware biri muri mu migani 25:5 kwitonda ugategereza ugira igisubizo cyiza udahubutse rero nimwitonde mutegereze nimutagusari muzagera gute muzasarura haleluya amena muzasarura urakoze cyane yeme ni ukuri turasoreza no kuri iryo jambo ry'Imana tubwiye tunatwe turitahane ritubere impamvu rwose mutuze mutegereze abakobwa mutegereze abasore mutegereze ababyeyi mutarabona urubyaro aba papa mutarabona akazi mukiri mu butayu niba udafite ibyaha hari ibintu bitubaho bitewe n'ibyaha twakoze si byose ukaba uri mu kigeragezo ariko nawe wagezemo uruhare sibyo reka unubuze nk'ubu ngubu niba umukobwa akaba arakuyemo inda cyane bakakuramo nyababyeyi ukaba ufite urugo tuvuge ngo uzabona urubyaro se ariko niba warihanganye isaha y'Imana uzimane njyewe nagiye kwa muganga ngira ngo ndwaye malariya nje ko mu mpako ari tema noneho sinzi akantu kanjemo ndavuga ati kwa muganga warebye ko nanatwite aravuga ati sema takuri kundushya vuga icyo mupima urashaka iki ayaza aravuga ati reka byose mbigufate yarambwiye ngo warasamye ndamubwira nimugabo ya nanga ari ubusama mfite ibimenyetso bya malariya
ndamubwira ati kankwe transfer rero uzagende ku baganga barebe ko wenda ushaka kufite ibyimba mu nda iyo ufite ibyimba mu nda bigaragara nabwo ko utwite ndavuga ati nta kibazo ama transfer njya kwa muganga nziko bagiye gutambira ngo ufite ibyimba mu nda bikini miki muganga yatambira ati madam ninda yego nari ngiye gusarira kwa muganga ntari kwiyumvisha ko nasamye ibaba we umugabo ndabimubwira atava mu cyumba rikingiranye nubwo se ko wikingiranye bigenze bita yanga gusohoka niba arari kurira niba ari kugira ute sinzi mbizi imana yaradusekeje ariko ni mwisaba bisaba kwihangana urumva iradusetsa mva dore keye none waziri ko none ukeze wagenda zirabyigaje bahuru byaje iyo umva ngo none hinda ya mbere yo ni kurya inyama y'umwijima ya buri munsi Emenda gusese bese. Abagati kandi bakuna. Na nararikiye aho nganye kunuva agatima kayishaka. Ari rwose niyo nchaka mugende kwifisha ariyo babahaguza. Na papa papa. Muntu muri imana zabasubira. Amena. Ibintu byose bisaba kwihangana. Yego. Ni kwirukansa ibintu kuko bizagira igihe. Ni ibintu byikora ntumenya nuko byagenze. Yego. Isaha Imana yageze ibyo byapanze birakunda. Ni Imana ubu mfite aho ngo babeza babiri n'umukobwa. Oh, ndabije neza ndakiye. Mhm. Sibyo? Mhm. Nta kibazo mfite. Nta kibazo na kimwe ufite. Sawa rero. Sawa rero. Yero mukomere musenge kandi musenge abantu basenge bareke ku ntago ibintu. Ntago ibintu bita najyaga nkura amasengesho y'ikimweru kandi ndi umukobwa. Umakambira ati se bazaje bavuga kutarya reba ikintu wabaye nkamubwira ndeka nisengere umusaruro w'amazengesho yanjye ndawufite ubu niyo ubu ntubona ngiye mba muri korari nabo twarepese nako barepese nge ntago nagiyeyo ariko ubu sinjyana narogere igihe cyanjye ntago nigeze nkipfusha ubusa yego waragikoresheje naragikoresheje izi saha rwose imana yimbwe ati mwana wanjye nkugire neza ko yako hari igihe wakoze ubu niyo naryamansi nkumva ndasinziri bavuga nti imana ntabwo igihe cyanjye hari igihe n'ibikiye imbaraga nyamara amasengesho yo kwizigama nkavuga ngo aya masengesho y'iminsi ibiri ni rezerive ngiye kwibishyira azantabara mu gihe runaka rero abantu musenge mukizwe neza mureke kuvangavanga ibintu umunsi uri mu gusenga ejo uri mu busambanyi umunsi uri kuvangavanga ibintu ufata kamwe mesa kamwe uvuga ngo njye niyemeje iki Iyo kuvangavanga ibintu Imana irakureba ikabura aho gufatira. Yego. Imana wabungisha. Imana igumugisha cyane nawe yeme. Imana igumugisha urakoze cyane kudusangiza ubuhamya bwawe budufashije nyine kubasha gusobanukirwa neza wa mugani mu gihe cyo umuntu ari mu rukundo mu gihe cyo guteretana uko nashobora kubasha guhitamo umuntu bazabana abantu benshi cyane birabagora abantu benshi gufata icyo cyemezo biragorana ariko nyine emewe yabitubwiye yabituganirijeho ariko ndadusangiza n'ubuhamya bwe nawe ibyo uko yabinyuzemo hanyuma nuko yaje kuza kubisohokamo nuko se cyane rero Imana iguhe umugisha kandi nizere ko harimo abo bigiriye umumaro harimo abo biri buze kuza gufasha batari bakeya bari abakobwa bari abahungu babari ababyeyi buri muntu ari we wese mu buryo bwe nizere yuko hari icyo byamumariye iki kiganiro nizere ko ari cyo cyakumariye kandi nizere yuko naye nawe hari cyo kiri kimumariye yuko abashije gutanga ubuhamya bwe yuko nyine ubashije kuvuga ubutumwa narivuze nivuga ubutumwa cyane kwe kuvuga ibyiza Imana yakoze kuvuga ibyiza Imana yakunyujijemo muri ibyo bintu byose ntabwo ari ikintu cyoroheje wakoze cyane rero Imana iguhe umugisha tubasangire mwakoze cyane rero namwe mwese twari turi kumwe muri iki kiganiro nakoze kubana natwe Imana ibarinde bye